Ongera volume utege amatwi wumve inkuru igiye kuguhindurira ubuzima. Ni inkuru ya Socrate n'umunyeshuri we. Socrate ni umufilozofe uzwi cyane. Umunsi umwe umunyeshuri we yaje kumuregera Plato. Aza kumurega avuga yuko hari amakuru yahawe. Ariko byarangiye uyu munyeshuri atavuze amakuru. Ese byagenze bite? Socrate umunyeshuri yaje amusanga yirukanka cyane yahagera, arangije aramubaza ati ko wiruka cyane bimeze bite? Umunyeshuri aramubwira ati nari nkuzaniye amakuru ku munyeshuri wawe Plato. Mbere na mbere aho kumubaza ngo nayahe, Socrate yamubajije ibibazo bitatu by'ingenzi by'ingirakamaro nifuza ko natwe twakapurika mu buzima bwacu busanzwe. Ikibazo cya mbere yamubajije, aramubajije ngo ese ibyo ugiye kumbwira ni ukuri? Umunyeshuri arangije yubika hasi umutwe, arangije aravuga ngo ya ntabwo nzi neza niba ari ukuri kuko nanjye nabibwiwe. Aramubwira ati oke nta kibazo, reka dukomeze icya kabiri. Ese ibyo ugiye kumbwira ni byiza? Undi arangije azunguza umutwe aravuga ati oya ntabwo ari byiza. Mbese urashaka kumbwira amakuru atari meza kandi uwanumvanye abandi? Socrate ariko amubaza. Undi arangije aramubwira ati yego. Oke nta kibazo, reka tujye ku kibazo cya gatatu. Ese ayo makuru ni ingenzi kuyambwira? Umunyeshuri arangije yubika umutwe abura icyo avuga. Birangira amucecekesheje kandi nta kindi kimenyetso akoresheje. Birangira ya nkuru wa munyeshuri atayivuze. Muri ubu buzima tubayemo usanga abantu benshi bavuga amakuru, bazi gutanga amakuru, baratanga amakuru, ariko natwe dutanga amakuru, ariko tukirengagiza ibi bintu bitatu. Ibyo tuvuga ni ukuri, ibyo tuvuga ni ingirakamaro, ibyo tuvuga byaba ari byiza. Muri iyi si dutuyemo, iyo umuntu aje kukubwira ikintu biragoye kumubwira ngo banza usubize ibibazo bitatu, biragoye kuko twakira amakuru menshi. Hari mesaje tubona ku mbuga nkoranyambaga, hari ibyo tubwirwa kuri telefone. Mbese kuba wabwira umuntu ngo buretse banza umbwira ibyo ugiye kumbwira byujuje etape 3 biragoye. Ariko hari ikintu kimwe gishoboka. Ese wowe uyu umuntu aje kukubwira inkuru, ujye ubanza gutekereza niba ari ingirakamaro? Ujye ubanza gutekereza niba ari ukuri? Ese ujye ubanza gutekereza niba ayo makuru agiye kukubwira ari ingenzi cyangwa se ari meza? Muri ibi bintu hari aya makuru tujya twakira atari meza kandi atari n'ukuri, tukayakira kubera ko twakiriye amakuru kandi nta mumaro bidufitiye. Amakuru si meza, amakuru si ukuri, amakuru twahawe nayo nta n'akamaro agiye kutumarira. Niba ushaka kuba muri ino si ufite impinduka, hindura ibi bintu. Mbere na mbere vuga ibintu by'ukuri. Icya kabiri rangwa no kuvuga ibintu by'ingenzi. Icya gatatu rangwa no kuvuga ibintu byubaka. Ese kubera icyo ushobora gufata umwanya wawe ukaza kuvuga ku muntu, umuvugaho ibintu utanazi neza, umuvugaho ibintu bitari ukuri, ubeshya. Nshuti yanjye, harya ubwo birakubaka iki? Ntacyo. Fata umwanya wawe. Igihe kimwe 50 Cent nawe yigeze kuvuga ibintu bimeze nk'ibya Socrate. Arangije aravuga ati ntukavuge nabi meke, ntukavuge nabi inshuti yawe, urayivuga nabi biki? Mwana shaka amafaranga, reka ibintu byo kuvuga ibintu bidahura, higa amafaranga ibindi bizikora. Kandi koko muri ino nuramuka ufashe umwanya wawe ukajya kwirirwa mu mabwire uvuga ibintu bidahura. Mwana tanga amakuru y'ukuri, tanga amakuru y'ukuri, reka ibintu bya fake. Tanga amakuru y'ukuri, tanga amakuru yuzuye, tanga amakuru afite ikintu aje kubaka, hanyuma twubake isi twifuza.